I miri moja we mana, yo se ira ebuje. I byukora byose mana, yo se ira ebuje. I miri moja we mana we. I miri moja we mana, yo se we. Yose ira hebuje Ibyukora byose mana Ibyukora byose mana Haleluya Yose ira hebuje Ndabona seze imana imana ihindura amateka Gela umusoro rara hanze kandi senga imana Hano cyurukiro santire babaza ngo tuye gahabwa ngo mbasantire gusa Aho nagiraga mbarizwa ariko nabaga muhamagaro w'Imana nihamagaro n'Imana njyewe nasengeraga irindazi k'ijana iminsi irindwi igiceri k'ijana nkagisenge nkabwira Yesu ngo Mana mpa igiceri ngo igirindazi ariko uyu murinda si igitangaza singe ndeba amaso yanjye aho Uwiteka arahanguye amoko aheke duw'Imana ukibaye bola de visake de dahe njyewe nasengeraga Imana nambaye ikirere ikirere muna kiri ikirere cy'isi nacyambara kujya cy'izuba numva cyagiye gukaka ngafata ariko imana kose bitangaza we les sangre de fique byavuye mu gusenga imana duhimana kiyora we haleluya nasengeraga ibyo kurya kuko nagiraga nayo mfite inzara iteye ubwoba nzarayiza kunga n'isante cyucyo hari ngira isereri mbona sonatibe yimutse agiye mu kanogo kanogo kimutse kagereme ntabwo urajya kubwiriza ahantu uri mu bihe bibi bategura amazi uko baduteguriye bangira ngo yashize kandi ahari ibyo ni ibihe bibi ducamo biri mu gihe bibi nta muntu ukumva habe nubwo waririmo nubwo hanuwe nubwo wasenga uri mu bibi nyine ubijyamo imirimo yawe mana imirimo yawe mana yose irahebuje ibyukora byose mana ibyukora byose mana yose irahebuje imirimo yawe mana bwira mugenzi wawe ngo ibihe urimo ubyitwaramo gute hayishirize fikaso deve twagiraga bivuga ubutumwa inkweto zaracitse hano munsi amazi akinjemo wagera ahantu bivuga ubutumwa ukabwira porotokole ati mama kumazi mwere mu ntoki naho kugira ngo ukarabe ibirenge byose kuko ibyo nibyinjiye mu nkweto kubera inkweto zari zaracitse ariko tugasenga imana ikavuga ngo ndagutabara gusenga imana gusenga imana tuzamure Yesu cyubahiro homme c'est cassé de fait et jangre des antiques de vie hangre des antiques de vous membre des antiques de yai egre de siko ngiye gusoza mudamu mukagara mara mugara mukoze imana ari wantu kafasha gusenga imana nasengye abantu hano atandukanye ariko mukagarama kubera ko nayo mfite inzara yayindi iteye ubwoba noneho gusenga imbaraga zirashira n'ubundi inzara ntabwo ari buntu inzara ni umugongo mwari mubizi inzara inzara si umunda inzara ni umugongo hano aha amagufwa abiri arabwirana akavuga ngo wa mugabo we witeho bagarama mukagarama hepfo mukagarama ndagenda ndavuga ngo ndapimanya saa sita zuzuye ndebe ko yuko bategura ku meza ngeyo kubera ibihe bibi nibategura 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 nkuko arambwiye ngo uracyari inkwe byo gusonza ihangane zamuka sate ifite umujinya wagira ngo ni nabateke cyangwa nabahaye ibyo ni ibihe biducamo ariko ese dukuyemo uje wanjye waga rwose uko ushaka ubukwe bwanjye mbabwiye ho twarara hano kandi amasaha arageze ubukwe ni igitangaza njyewe rike nateguye ubukwe ufite amafaranga igihumbi kuri konti igihumbi cy'amanyarwanda ndavuga ngo nzakora uko igitangaza ariko Yesu yankuriye ubukwe bwiza bwiza cyane kabisa bwiza gihamya barahari si buhari uyu yaranyambariye yari ubwo igitangaza imana yankuriye ubukwe ni ukuri kwa Yesu mbwira kwa mabukwe ndavuga ngo ukwezi kunguku niyi tariki nzaza gukwa nankwano nta n'igice nifite kirayita ikintu umunsi ngo zajya gukwa mfa ko kwizera ariko ngeze remera sherara mu magara arambwira ngo sha iya mwana twavuganye yahindutse bavuze ngo wongere andi mafaranga ndababwira ngo arahari kandi nari naho ndaguwe napfuye ariko Yesu arayazana yose ndakwa kobera imana amashe
amasengesho bibiri abantu basenga ima malaika witeka ajya kuri gereza Petero yarasiziriye byari byamushanze bibiri ngo abarize ari kuruki bibiri ngo arizize imbohe bari ngo barasinzira malaika witeka yinjira aho ngaho asanga Petero hasinziriye ngamukoma mu mvavu aramubwira ngo Petero kanguka ngarakanguka aramubwira ngo kandi wifuye kumwitera wawe kandi ukweture unkurikire bibiri iravuga ngo nuko Petero abigeza nguko malaika bivuze ngaramukurikira umva ijambo rikomeye Petero yari azi ko yuko ngo ari inzozi ariko Uwiteka yamutabaye hari Imana ikora ikintu ukagira ngo ni inzozi kandi ari Imana yagushubije banasifiwe Petero abonaga ari inzozi ariko Imana yamusuye haleluya bibiri iravuga ngo nuko aramukurikira haleluya haleluya dushinga Imana ko yuko abayobozi b'itora batwemereye ko tugera hano Imana ibaho umugisha abatanze nitwa Eric mbantu mita Nyamirambo miduha niho ntuye ndi umugabo nubatse mfite umugore umwe nkorera murimo w'Imana ahantu mita Muhanga mu mujyi itora ryitwa Benezere ndi umupasiteri mu gitorero rero Imana ibaho umugisha tuzamureze icyubahiro tujye kuganira ku ijambo gitwa hejuru y'imbaraga z'amasengesho Imana ihabwe icyubahiro kwa Yesu. Unezer. Hallelujah, hallelujah. Umusu zagara muzima nokumba ufite kerere. Ni kiba. Kome. Ugomba kunezerwa ibazo byaguteye bitaguteye. Wabya yutabya Yesu numwa. Amen. Ai. Bagusoye muntu atayigusoye Yesu numwa. Amen. Ije cyose ni baraka sima. Amen. Tu fite imana. Iho ntubengera. Ugiye cyagirene. Ntubengere isubiza. Ego. Iyo tunaniwe. Isanga oya turese. Twigira. Twigira yuko. Izadutabaye. Ibyakozwe mu 12 murongo wa 6 umusomyi mwiza dusomereje amagambo ako ndanezerewe mama ashi bega Yesu we
no, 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 Aramukangura ati byuka ningoga aramukangura byuka ningoga iminyururu imuva mu maboko iragwa iminyururu imuva ku maboko malaika aramubwira ati kenyera malaika aramubwira ngo cengera ukwete inkweto zawe ukwete inkweto zawe abigenza cyo abigenza cyo arongera aramubwira ati arongera aramubwira ati wifubi kumwitero wawe wifubi kumwitero wawe unkurikire unkurikire asoka arasoka aramukurikira arasoka aramukurikira ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ariko ntiyamenya ibyo marayika witeka akoze ko ari iby'ukuri kandi ari iby'ukuri ahubwo agira ngo arabirose ahubwo agira ngo abirose mu nzosi banyuze kubarinzi ba mbere banyura kubarinzi ba mbere no kubakabiri no kubakabiri bagera kwirembo rikingishijwe urugi rw'icyuma bagera kwirembo rikingishijwe n'urugi rw'icyuma rijya mu murwa rurabakingukira ubwarwo barasoka banyura inzira imwe basgira basoka banyura inzira imwe uwo mwanya marayika amusigaho uwo marayika amusigaho nga Petero agaru uyu mutima aribwira ati Petero agari uyu mutima aribwira ati noneho menye byukuri yuko umwami imana yuko umwami imana yatumye marayika wayo yatumye marayika wayo ikankura mu maboko ya Herod ikankura mu maboko ya Herod ikankiza ibyo ubwoko bw'abayuda ikankiza ibyo ubwoko bw'abayuda bibwiraga bategerezaga byose komera imana amashimwe akijambo ry'imana amen bibiliya uyiri umugabo witwa Petero hari umugenzi wo yitwa Yakobo ku mwami yitwa Herod babashira mu nzimbo hari babiri bibiliya yabango bageze muri gereza Yakobo baza kumwica bamuca umutwe hasigara Petero wenyine muri gereza Bibiliya iravuga ngo abitorero bamenya makuru ko Petero ari mu nzu y'imbohe kandi ari usigaye wenyine Yakobo amwishe Bibiliya iravuga ngo bagira umwete wo kumusabira aho niho nshakaga bagira umwete bwinjira mu nzu y'Imana bagiye ahantu mu nzu bita ahantu kwa Mariya Uwo Maria ni nyina wa Yohana uhimbwe nyina wa Yohana wahimbwe Mariko aho ngaho niho inzu y'Imana yatangiriye niho itorogo y'Imana yatangiriye kwa Maria muri yonzu Bibiliya iravuga ngo bagira umwete wo gusaba bahamagara Imana y'ijuru Bibiliya ngo ijuru imenya amakuru ko hari umuntu bari guhamagara imbaraga z'amasengesho zizamuka hejuru mu ijuru zisanga Imana hicaye hera hayo kubera imbaraga z'amasengesho Imana yitwa kiko transit byihuse yereza malaika wayo kujya kwane kureba Petero Petero azi ko biri burangire ari bupfera iryo joro ariko Imana ya mwishuru Imana icubahiro haleluya Bwana sifiwe Bibiliya iravuga ngo bagira umwete wo gusabira nde Petero Petero yari mushuba wabo Bibiliya ngo bagira umwete wo kumusabira kumana ndashaka kwabwira ngo imbaraga z'amasengesho Iyo abantu bahuje umutima bagasenga Imana Imana iriruka igakora igitangaza uburiya imbaraga z'umwe ziratangaje iyo abantu bahuje umwuka iyo abantu bahuje umutima bagahamagara Imana yo mu ijuru Imana icubahiro Imana iramanuka igakora imirimo ikomeye ukibuga abandi bakiniyemo kandi izo ntwari zanesheje zitwaye neza ukibuga kandi izo ntwari Zanesheje zitwaye neza ukibuga
Nacho tuzi reguza Nacho tuzi reguza Ega na wala na twe Nacho tuzi reguza Nacho Nacho tuzi reguza Ega na wala Nacho tuzi reguza